Ya, iyi murebe iri imbere yanjye ni T-Cross. Murabona ni imodoka y'umusongozi. Uyu mujene agiye kwinjiza iyi modoka muri T-Cross. Reka turebe uburyo yinjiramo. Nagira mistake akora ndababwira, nanabikora neza nabwo ndababwira. By the way, nshimire cyane abantu mwese mwakoze subscribe ku rubuga rw'umusongozi. Nshimire abantu bose bagiye banyereka urukundo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nshimira abantu bangezeho kuri terrain, nshimira abantu bagiye banshimira bambwira ko batsinze. Byaranshimishije cyane. Nanjye uyu munsi nanone mba ngarutse kugira ngo mbereke some mistakes mugomba kwirinda mu gihe mukora ikizamini cyo gutwara ibinyabiziga, mbereke n'utuntu tw'ubwenge mugomba kwitaho. Urabona nk'ukuntu yari ari gukata ruguru, akegera imbere gake gake, yaba ari kugabanya umwanya. Mwihangana, mba nagiye ahantu muri contre-jour kugira ngo umunyeshuri atabona ko ndi kumufata ishusho. Ukuntu umunyeshuri abona ko uri kumufata video agahita bigira ikibazo, bikaba byatuma atsindwa nyine, akagira complex mu yandi magambo. Urabona ko double clignoteur aba yazibutse hariya hose, ni sawa kabisa. Ari gusubira inyuma gake gake ashakisha bya bipimo bitubwira gukata hariya. Ni step ya mbere yo gushakisha ibipimo bikubwira gukata. Ni ukuvuga ngo hari ibipimo ugomba kubona riba, ariko ukunda bari kwigendera gake gake. Umuntu wese utwara imodoka gake gake gutya mu kizami ntabwo ashobora gupfa gutsindwa, ntabwo bibaho. Ikintu kiba gisigaye ni ugupima ibimenyetso bimwinjiza muri T-Cross, ubundi akigendera akareba. Uri kubona ko mu by'ukuri we akasa atarahagera. Reka turebe ko biri bumuhire cyangwa se biri buze kuvamo amakosa. Reka turebe. Uri kubona ko yegereye runo ruhande cyane. Buriya hari abayakase hakiri kare, ariko urabona ko yinjiye neza, nta kona agonze. Urabona ko yinjiye neza hariya, nta kona agize ate agonze kabisa. Ya, aba yibeshyeho gake ku bipimo, wenda agakata ibipimo bitarageramo neza, ariko urabona ko imodoka hano iba yinjiye neza n'ubundi rwose. Nawe aho ni sawa cyane, dusohoke. Hano mu gusohoka ukoramo double clignoteur. Ugomba gukoramo double clignoteur, ugashyiramo ikinyoteri cyo gusohoka. Urabona ko hano nta kinyoteri cyo gusohoka ashyizemo, hano yaba atsinzwe n'ubundi. Ni ukuvuga ngo T-Cross babara kwinjira no gusohoka. Niba winjiye nta kinyoteri, ugasohoka nta kinyoteri, cyangwa ukinjirana ibinyoteri ntubisohokane kandi ugomba kubisohokana, icyo gihe uba utsinzwe. Tugende muri parikingi hariya. Asamu, bimeze bite se? Bimeze neza se? Uyu mutipe bamwita Mutabazi Samuel, ni inshuti yanjye. Asi Samu, bimeze bite bro? Teacher, ni fresh se? Mwita Sam. Ariko ndi kumva ijosi ririmo rirandya ukuntu. Gusa mbereke n'agaparikingi, ariko reka mbereke n'agaparikingi. Muri abantu banjye nta kintu nabima. Reka mbereke n'agaparikingi, ukuntu uba ugomba kubitwara n'ukuntu biba bimeze. Uyu mujene atereho. Urabona iyi ni parikingi iri imbere yacu, imodoka iba iparitse hariya hirya ku ruhande ubona iparitse. Njye nitwa Umusongozi mwumva kuri mikoro, mbanze nanabibwire utaza kuvuga ati iki kigabo kiri kutuduhira tutanakizi. Wo was poppin. Njye banyita Umusongozi, akaba ari njye wakomeje kubigisha gutwara ibinyabiziga. Banza ugorore amapine neza, ubundi usubire inyuma bro. Akaba ari njye wabigishije gutwara ibinyabiziga kuva ku munsi wa mbere kugeza na n'uyu munsi. Abantu rero muri tayari mukeneye permis, mwansura mu karere ka Bugesera, mu mujyi wa Nyamata. Murabona ko mba mfite place ziri private mfashirizamo abantu banjye. Urabona ko ni ikibuga kiba kirimo ibikoresho byose, ariko haba harimo njyewe n'abatipe banjye bake mba ndi kwigisha. Ya, nta bantu benshi cyane baba bahari. Waza rero nkagufasha nawe, ibintu bikagenda neza cyane, tukiga, tugashaka impushya zo gutwara ibinyabiziga. Ubu hano arimo arateraho. Iyi ni ya step ya mbere dukora turimo turaringaniza rétroviseur na kiriya giti. Ngira ngo narabibabwiye muri hangana, sindi bufate angle nyinshi, ntabwo ndi bufate ibice byinshi kugira ngo bitaza kumutera complexe kugira ngo ndi muri shoot. Ndabatera ingasitari, ariko ndagenda mbasobanurira ikintu kindi. Abantu turi bubane baraza kubisobanukirwa cyane. Hariya agiye gushakisha ibiti bibiri muri rétroviseur y'ibumoso. Ngira ngo narabibabwiye, iyo umaze guteraho imodoka, umaze kuringaniza rétroviseur na cya giti cya hariya ku ruhande, uba ugomba guhita ukomeza imbere ugashakishamo ibiti bibiri. Mbibutse gukora subscribe, ni ukuri ndabinginze kabisa abantu banjye. Uru rubuga ni urwanyu, murabizi. Bagira ngo rero mbone ko muhari, ndashaka kubashyiriramo n'amategeko y'umuhanda. Ubu muri iyi minsi abantu bakeneye kwiga amategeko y'umuhanda, abantu mukeneye kubona amaprovisoire, nitaye ku bantu bakeneye permis cyane, nibagirwa kwita ku bantu bakeneye n'amaprovisoire. Oya, aho ntabwo ibidouble clignoteur bikoreshwa. Double clignoteur zikora muri circulation gusa no muri T-cross. Yari ari kumbaza niba double clignoteur muri parking zikoreshwa. Muri parking ntabwo double clignoteur zikoreshwa. Abanyeshuri baba bafite utubazo twinshi, abanyeshuri baba bafite utubazo twinshi nyine. Umunyeshuri uba ugomba kumuba hafi, ukamusobanurira, ukamubwira ukuntu ibintu bimeze. Ubona ko arimo aragenda ateraho rero gake gake. Hano ubu ngubu ari mu kizamini cya parking. Ugomba guparika imodoka neza muri hagati ya biriya biti, ariko muri kubona hagati ya biriya biti haba hatarimo n'umwanya munini. Imana, abantu batsindwa parking igihe sinzi ibintu mwanyibereyemo, muba mwagoswe. Abantu batsindwa parking rwose sinzi. Noneho hari ikintu kimwe mutajya mumenya: muze kwita ku mapine, murebe amapine ahantu akata n'ahantu imodoka ijya. Hari abantu basobanya biriya bintu, akaba yakata amapine iburyo akajya ibumoso, kandi wenda ari gukata iburyo n'ubundi akajya iburyo. Ni ukuvuga ngo niba ukase ibumoso ni ibumoso, niba ari iburyo ni iburyo nyine, ntabisobanukirwe fresh ukuntu bigomba kugenda. Si muri kuyibona se? Murashaka ko mvuga ibintu byinshi, ibintu nabyigishije. Mugende mujye muri video zanjye murebe. Mugende muscrolling kuva kuri video ya mbere nakoze, ibintu byose nagiye mbisobanura cyane. Ndi kumwe n'abakiriya kuri tele, nimuzajya mwumva ncecetse mujye mwihangana, ntimukabe bored. Mwe mujye mukurikirana ibintu biri kujya mbere hano ntarebe. Shene, urabona ko imodoka ari kuyinjizamo fresh kabisa. Oya. Yumvaga yagonze. No problem there. Better call Jesus. I'm late. Big man, the balloon. I want your face. I see the hope on the down on me. If you could. Everything gonna be lovely. I mean, just not again. It's not again. I was safe my whole life. Uri kubona nka hari ahantu ikintu kiba kirimo kirabaho, urabona ko imodoka yayitsindagiye inyuma cyane, kandi mu by'ukuri imodoka yamaze kugeramo, ahubwo ikintu gisigaye ni ukugorora amapine, akaringaniza ya ntebe y'inyuma na cya giti twabonye bigomba kuringanira, kuko urabona imodoka iri ku ruhande rw'inyuma cyane. Ndabona bikoze, ndabona bikoze, biringanije kabisa. Aho ni sawa cyane kabisa, dusohoke. Ariko nubakora utuntu twinshi cyane, ibintu byawe biba byarangiye kare, ahubwo sinzi ibintu buri gukosora. Kariya gasaha kamaze kugeramo, uba ugomba kugorora amapine, nta gukora ibindi bintu byinshi.